Amateka y'inkuru zivuga ku rukundo, ubumenyi rusange, ubuzima, ibintu bidasanzwe byaranze isi dutuye, umuziki, ubukungu, ikinamico na sinema, isanzure n'ibindi byose wibaza, byose ni mu ruhererekane rw'ibyegeranya abakunzi babyo bashatse ko byitwa ubumenyi. Nanone ubikurikirana kuri chaîne ya YouTube yitwa FH The Genius #1. Ni kenshi twagiye twumva inkuru z'inkundo zitangaje hagati y'umuhungu n'umukobwa hirya no hino mu mateka y'isi dutuye, ndetse hakaba nubwo hajemo za kidobya zitabari ku mugamba ari uwo kuburizamo gukomeza urukundo ruganisha ku kubana hagati y'abakundana, ikarangira nabi cyangwa neza bitewe n'uko abo bombi babyitwayemo. Hari n'abafata inzira yo guhunga bakajya kure cyane y'abatabifuriza kubana kugira ngo babashe gukomerezayo urugendo rw'urukundo rwabo, bakiyemeza gusiga byose bagahara ubutunzi n'imiryango yabo. Iki ni igipimo cy'imbaraga z'urukundo. Nyamara ibyo byose nubwo bibaho, nta mateka cyangwa inkuru y'urukundo mpamo nari numva y'abakundanye urukundo ndengakamere, kugera aho buri wese mu bakundanye hari ubuzima bwe agapfa ku bwa mugenzi we, aho yumva ko aho kuba hatabona mugenzi we yihebeye yahari ubuzima bwe bwose, nk'uko Romeo na Juliette byabagendekeye mu mwaka w'1597. Nkeka ko nawe ari uko. Niba hari aho ubazi, twandikire muri komenti tubikoreho ubushakashatsi tubisangiza abandi mu isi y'abakundana. Nitwa Hakizimana Faustin. Ubugambanyi, ukubabazwa, kwitera icyizere, agahinda gakabije, amarangamutima ndengakamere, urupfu, kwicuza, kwiyunga, kubabarirana ni bimwe mu byaranze inkuru y'urukundo rutagira urundi rusa narwo hano ku isi dutuye, rutagira ikizinga, yanditswe n'umwongereza witwa William Shakespeare. Ni inkuru y'abataliyani babiri, Romeo na Juliette, hari mu mwaka w'1597. Abahanzi, abanyabugeni mu ngeri zose, abakinnyi b'amafilime, abanditsi b'ibitabo mu mpande enye z'isi bagiye bagaruka ku mateka y'iyi nkuru. Abenshi muri twe twasomye ibitabo, twarebye filime zayo, yewe twanumvisha indirimbo zitabarika ziganjemo amazina Romeo na Juliette. Byagenze bite kugira ngo inkuru y'urukundo rw'abantu bombi yamamare ku isi hose nk'idasanzwe kandi gukundana hagati y'umuhungu n'umukobwa yageze mu myaka yo gushinga urugo ari ibisanzwe? Nzahitamo gushyingiranwa n'urupfu aho gushyingiranwa n'undi wese utari Romeo. Aya ni amagambo ya Juliette yivugiye ubwe. Bijya gutangira, Romeo yaturukaga mu muryango w'aba Montegi, naho Juliette aturuka mu muryango w'aba Capulet. Iyi miryango yombi ntiyacanaga uwaka ku buryo urwango rwayo rwari ruzwi cyane n'abatuye umujyi wa Verona iyi miryango yakomokagamo, ariko abana babo ntacyo byari bibabwiye. Icyo bashyiraga imbere ni urukundo. Biyumvishaga ko urwango rw'imiryango yabo rutabareba, byabarebaga nibyo. Ubwo Juliette wakomokaga mu muryango w'aba Capulet yuzuzaga imyaka 14 y'amavuko, umubyeyi we yamukoreshereje ibirori by'akataraboneka cyane ko n'umuryango wabo wari ukize cyane. Romeo wakomokaga mu muryango wa Montegi yaje kuza muri ibi birori rwihishwa ari kumwe na bagenzi be Mercutio ndetse na Benvario. Agiriramwe amahirwe yo guhura imbona nkubone na Juliette, umukobwa mwiza utaragira gukwasa. Nuko Romeo amusaba kumubera inshuti ndetse bagapanga kubana nk'umugabo n'umugore, cyane ko Romeo yari yaranatandukanye n'inshuti ye y'umukobwa bakundanaga mbere yitwa Rosaline. Kuri Juliette nayo ari umwanya mwiza yari abonye wo guhura n'uwagombaga kuzamubera umugabo. Ako kanya yarafashe icyicaro gihoraho mu mutima wa Romeo. Romeo yihutiye kugeza iyi nkuru nziza kuyihaye Imana wari n'umujyanama we mu butunganiramana, ni Frere Laurent wo mu muryango w'abafranciscani. Amusaba ko yabasezeranye vuba bidatinze kugira ngo hatazagira undi musore umumutwara, cyane ko se wa Juliette yashakaga kumushyingira igikomangoma Paris, ibintu Juliette atakozwaga habe na gato kuko yari afite uwo yihebeye. Romeo kuri Frere Laurent yari uburyo bwiza bwo kunga imiryango yombi yari imaze igihe kitari gitireba nayingwe. Frere Laurent yabasezeranyije mu ibanga rikomeye cyane, ariko ntibari baratangira kubana mu nzu imwe nk'umugore n'umugabo. Nyuma yo gushyingiranwa rwihishwa n'uwo yari yihebeye, Romeo yagiye gushaka bagenzi be. Mu gihe bari kuganira akanyamuneza ari kose, haza abarwanyi bo mu muryango wa Juliette bayobowe na Tibar. Ntibashakaga kureba isura ya Romeo mu maso yabo, mu by'ukuri bashakaga kwica Romeo bamuhora Juliette. Inshuti ye magara Mercutio yaritambitse iramwitangira, aba ariyo bica. N'umujinya uvanze n'agahinda, Romeo nawe yica ariko atabigambiriye Tibari wari mubyara wa Juliette. Nuko Romeo bamuhanisha kumuca mu mujyi wa Verona akajya kura hitwa Imantu, aho atashoboraga kuzongera kubonana imbona nkubone na Juliette. Ku ruhande rw'aba Capulet wari umwanya mwiza bari babonye wo kumvisha umukobwa wabo ko agomba gushyingiranwa n'igikomangoma Paris, bakamwumvisha ko Romeo ari inkozi y'ibibi, ko ari inkoramahano, ko ari umwicanyi ruharwa.
Mu gihe Juliette yari yuje ishavu n'agahinda, yabuze icyo yakora n'icyo yareka, yabuze epfo na ruguru, ari hagati y'urupfu n'ubupfumu, iwabo bamuhatira kwemera kurongorwa n'igikomangoma Paris, nanone akiyumvisha ko atazongera kubona Romeo yihebeye, yumvaga ko igisigaye ari uko nawe yakwiyahura akava mu mubiri, kuko yabonaga ko ntaho asigaye adafite Romeo. Nibwo yigiriye inama yo kujya kureba Frere Laurent, amugisha inama y'icyo yakora. Frere Laurent amugira inama yo kunywa imiti isinziriza nibura igihe cy'amasaha 42 ku buryo yagombaga kugaragara nk'uwapfuye. Umuryango we ukajya mu kiriyo, bityo akabona uko acika agahunga, agasanga Romeo, umusore yari yarihebeye, aho yari yaravuze ko natamurongora ngo babane azarongorwa n'urupfu. Burya ngo warose nabi burinda bucya, uyu ni umugani w'ikinyarwanda. Ibi babikoze batabwiye Romeo kuko atashoboraga kwinjira muri uyu mujyi wa Verone. Nyibuke ko haruguru twabwiye yuko bamwirukanye muri uyu mujyi akajya kuba i Mantua. Igihe umuryango wa Juliette bari mu gahinda ko gupfusha umukobwa wabo ariko bataramushyingura, yari akiryamye mu mva. Frere Laurent we yari azi neza ibanga, niko kwandikira Romeo ibaruwa amumenyesha uko gahunda zose zipanze, ko agomba kuza gutabara umukunzi we bataramushyingura kandi ari muzima. Kubera icyorezo cy'indwara y'ibicurane byirabura peste noire byari byugarije Uburayi bwose muri iyo myaka, ibaruwa yari yahawe Frere Jean ngo ashaka uko yayigeza kuri Romeo ntiyashoboye kuyimugezaho kuko nta muntu wari wemerewe kuva mu gace kamwe ngo ajye mu kandi. Ni mu rwego rwo kwirinda ikwirakwizwa ry'iki cyorezo. Romeo ariko aho yari ari mu mujyi wa Mantua yibwiye yuko hari umukunzi we atameze neza bitewe n'inzozi yari yarose, niko kwigira inama yo kujya rwihishwa mu mujyi wa Verone kureba Juliette, cyane ko n'inshuti ye Balthazar yari imaze kumubwira ko yumvisha amakuru avuga ko Juliette yaba yapfuye yiyahuye. Romeo ahita yandika ibaruwa ikubiyemo amakimbirane yose yaranze imiryango yabo yombi, ndetse n'ingaruka yateje ayiha mugenzi we Balthazar ngo azayishyikirize ba nyirayo. Nuko afata inzira aragenda, aturiza mu irimbi ry'abakapile aho Juliette yari aryamye mu mva. Asanga Juliette atarakanguka, yibwira ko koko Juliette ashobora kuba yapfuye nta shiti. Niko gufata icupa ririmo uburozi arabunywa, aryamye iruhande rwa Juliette arapfa. Igihe Juliette akangukiye asanga aryamye iruhande rw'umurambo w'umukunzi we, abona ntaho yaba asigaye umukunzi wamusize. Yiyemeza kujyana nawe ahera ko ariyahura arapfa. Nyamara disi byatewe no kutamenya uko gahunda zose zari zipanze. Imiryango yabo yahageze nyuma byarangiye, yitegereza imirambo iryamye aho ngaho. Balthazar wari wasigiye ibaruwa ngo azayishyikiriza iyo miryango yabo, arayitanga, barayisoma, basanga aribo ba nyirabayazana b'izo mfu zose, biyemeza kwiyunga. Bashyingura abana babo, ndetse kuri izo mva bahubaka amashusho ya zahabu y'abana babo, bityo biyemeza kongera kubana no kugenderana. Babona ko urukundo ruruta byose, babona ko imbaraga z'urukundo nta wazihagarika uretse urupfu rwonyine gusa. Niyo mpamvu kuri ubu umuntu wese ushaka kumvisha mugenzi we ko amukunda by'ukuri, amubwira ko bazatandukanwa n'urupfu, kuko ari rwo rwatandukanyije Romeo na Juliette, indorerwamo y'isi y'abakundana. Nongere nkwibutse, iki ni igitekerezo cy'umwanditsi w'amakinamico akaba n'umusizi ndetse n'umwanditsi w'inkuru zitandukanye, umwongereza witwa William Shakespeare. Ntabwo Romeo na Juliette bavugwa muri iyi nkuru babayeho, icyakora iri ni isomo kuri buri wese. Ushaka kureba ibijyanye n'iyi nkuru y'urukundo rutangaje, wareba filime yitwa Romeo et Juliette yasohotse mu mwaka w'1996, yandikwa n'uwitwa Baz Luhrmann, cyangwa se ugasoma iyi nkuru mu gitabo cyitwa Livre de Poche cya Jean-Pierre Vilquin. Bafite na website yitwa livredepoche.com, cyangwa se ukajya no ku rubuga rwa internet rwitwa theatrecontemporain.net. Wakoze kumva ubumenyi nanone. Duha igitekerezo kuri iyi nkuru cyangwa se utubwire ibindi twazakuganiraho ubutaha. Jya muri komenti wandike icyifuzo cyawe. Uru ni urubuga rwitwa FH The Genius #1.